Ase wandekuye mwana, urashaka iki mu muhanda? Urimo urashaka iki mu muhanda? Rimwe ryonyine. Urimo urashaka iki mu muhanda mwana? Wanditse nkagenda mwana. Rimwe ryonyine. Undi nta moto iri hano. Wanditse nkagenda mwana, nkajya kwitegera moto. Si ureba. Wongera kungira inyuma. Rekura njye kwitegera moto nigende. Waretse nkifatira moto nkigendera mwana. Waretse nkifatira moto nkigendera. Moto tujyane se. Reka nifatire moto nigendere. Ase ndekura mwana, nifatire moto nigendere. Se mwana, uyu mukobwa ndamukubitira hano. Njyewe se ndi umukobwa? Wambabariye ukareka kunsaza mu muhanda mwana. Waranzanye njye. Wambabariye ukareka kunsaza mu muhanda mwana. Wanditse. Nyine wamvanye iwacu ngo ugire ibishingwe. Cya hano tugende. Uri gushaka kurwana? Cya hano tugende. Nyine urashaka kurwana, urashaka guhangana. Urashaka guhangana. Reba ukuntu uba umfashe mu muhanda mwana. Ubundi wavuga ko unyubatse. Reba ukuntu uri kunyanduriza imyenda. Genda nyine usagure. Ndagukubita. Noneho ndagukubita. Ndagukubita mu muhanda. Reba ukuntu uri kunyanduriza imyenda. Ubundi wavuga ko uri kunyuba. Nyine genda usagutse none. Uri kunyuba? Genda nyine. Wamvuye imbere nkigendera. Reba agasuzuguro buri kunsuzugura. Urama ku ntebe siyanaguma. Ugiye kumpa ibyo wanzaniye. Ntabwo wanzaniye guteka n'iwacu twarateka. Wandikuye. Njye nta gahunda mfite, mbabarira. Mbabarira nta gahunda mfite, ndeka nigendere natinze. Ariko buri gihe uzajya ugenda ugenda aho ngaho. Ndeka nigendere natinze, niba ndi kukubwira ngo natinze kubera icyo utabyumva mwana. Nese basi wa iri rido wenda nikanuka. Wambabariye mama Gia, wambabariye mama. Niba ngusabye akantu nese niba unsabye akantu nyine kadashoboka, amasaha yamfashe ndeka njye muri shute, nimva muri shute ntabwo ndi butaye hano. Naka konyine kangana. Nyine ntabwo ndi butaye hano. Sugo waretse nkagenda mwana. Nyine wancika gutya. Nyine ndekura, ariko ureba nk'abantu baramutse babonye uri kumfata. Nese nyine waje tukagenda ku neza utangoye. Nyine ngwino tugende ku neza utangoye. Mbabarira ntusubize mu rugo. Mbabarira rwose. Nese ubu ngubu reka nkubaze. Ari wowe uri njyewe icyumweru cyose. Akazi shuti. Sibyo. Basi nta nubwo wangira ni nese aha ngaha njye naje guconga indabyo. Naje gukubura n'iwacu hari imbuga nari kwikubura. Ku mahoro ca hano ugenda n'ubundi ni utunota tungahe se ubundi ujya urenza tubiri. Ni tubiri nkirwariza tugenda. Reka ngende muri shuti ndataha hano ibindi byose turabipanga nimugoroba nyine. Sindekura mwana. Ntabwo ndi bwihangane kugeza nimugoroba pe. Njye ntabwo nshobora kwihangana nuko wanditse nkigera mu kazi k'abandi mwana. Ubu ngubu ibi ngibi byose nitubihomba se uraza kwishyura ikinzu. Ngwino tugende. Gusa wanditse mwana. Ibi ngibi byose nitubihomba uzishyura ikinzu. Nese niba nkushaka ejo uzarya iki? Niba bamamagara ku kazi ugashaka ngo tugende mu gitanda, ejo uzarya iki? Nese niba nkushaka mu gitanda mani nta kintu kirenze byuka. Ngwino tugende. Ndekura. Mu gitanda nta kintu kirenze byuka. Ese ndekura mwana. Ndagukubitira mu muhanda. Mu gitanda nta kintu kirenze byubaka, reka njye gushaka amafaranga ibyo bindi bizaza nyuma. Nese basigaye ngo nzaturike inda noneho ubyemere. Nese urayiturikishwa n'iki? Mani icyumweru iminsi 7 uri kubundi ubwo urayumva. Imyenda yose uyikwete urabona ndi bunyure he? Ase nk'uyu mugore ndamukubita. Ndekura nigire mu kazi. Mbabarira ndekura nigire mu kazi. Ariko se wandekuye nkigira mu kazi mwana? Nakubwiye ngo nagenda. Nese ngusigira igikapu, iki gikapu nicyo ushaka nkigusigira. Nese niba nkushaka ni ikibazo. Mani nawe nzonga biri siri reka nkubwire. Nyine cyaka tugende. Reba nk'ukuntu bumfashe. Abantu mu muhanda barimo barareba. Ntabwo mba mperuka gukora. Ese wandekuye mani? Nese waretse nkakora. Reba nk'ukuntu buri kumfata mu muhanda mani. Kandi biri siri ni ukubona nkorohera mama Gia. Mani ni ukubona nkorohera. Nese niba nkushaka ni ikibazo. Nyine mva nkubwire noneho bwa nyuma sibyo, reka nyine tugire neza. Undi se kuba utafunze kugira ngo abakobwa bose bagende bakure. Nyumvira ikintu nyine kimwe nyine igiki ndambiwe no kukwinginga nyine igiki ngagenda noneho urataha usange n'ahandi ngaho waretse mani, waretse nkifatira moto nkigendera mani. Utunota dukeya. Nanjye reka ngende mari iminota mikeya ndaza gutaha hano. Sindi buze gutaha hano mani. Ndagupfa ni ukuri kw'Imana wambabariye. Okay, shuti y'abandi nyireke. Cyagiye ngiye mbigukora umunsi umwe. Nyine shuti y'abandi nyireke. Surayigiye nabigukoze umunsi umwe ibintu wankoze. Shuti y'abandi nyireke. Ariko shuti guhera kwa mbere kugeza ku cyumweru shuti. Nyamara nagiye ntiwarya. Ntajye, ntabwo wabona amafaranga wishyura inzu. Nase Waretse nkajya mu nkubaze, kazi kujya k'abantu. mu nzu nanone umubiri wawe wenda kukuborera aho uhagaze. Umva, ngenda gushaka rwose. Mbabarira. Cyane, tugenda. Man, mbabarira njye kwishakira moto nigire mu kazi, ni ukuri, mbabarira. Ntabwo ngewe nagomeza kubaho mw'ubu buzima. None se kunkurubana gutya mu muhanda nicyo Urahitamo kintu? ngewe, uhitemo akazi cyangwa Nyine uvuge kunkurubana naho gutya mu iwacu. muhanda. Naho iwacu n'ubundi naho ndahafite. Ntaho iwanyu, urumva ushaka gutaha iwanyu? Man, njyewe ntabwo rwose njyewe ntashobora kubaho gutya mu None se urashaka nyine, urashaka Njyewe dukore nshaka tugende, tugere nyine kamwe konyine. N'undi urabizi ntabwo ujya urenza iminota iyo ibaye myinshi ni 3. Nese ubwo iminota 3 niyo iri bugukerereza? Harenzeho iminota ingahe bampamagaye ngo ngende Ubwo mu ishuri? wambabariye. Harenzeho iminota ingahe? Basi kanywera. Byonyine reba iminota tumaze Mwamba hano. ukuntu kabaye umusaza. Ese Ubu se ubundi wanditse ubu mwana? ngubu waretse ngakoraho nkumva. Man, isura y'ibintu uba uri kunkora, njye rwose ndanagushaka. Ese Noneho mani kandi ni waretse? n'itegeko, nta nubwo ndimo Ese mani waretse ndanakwinginga. nkajya mu kazi k'abandi? Wambabariye nkajya mu Umva, kazi ntabwo k'abandi? uva hano, ukumva? Nese ninajya mu kazi k'abandi, mani, uratungwa n'iki? Akazi se, akazi karuta umubiri wanjye. Nyine ninajya mu kazi k'abandi urarya iki? Uratungwa Icyumweru ni cyinshi, ntabwo ndi n'iki? None se icyo kukwinginga cyumweru kandi. nyine amafaranga nakoreraga ntabwo Vayo wayabona? tugende. Ntabwo wayabona? Vayo tugende. Uyu munsi kari wo wa nyuma, waretse nkagenda, mani, Ntabwo ngataha? mbyemera none, naho ndeba aho unyura. Waretse nkagenda nkataha, Uraca ko uyu munsi se? ari wo wa nyuma, mani. Sinakubwiye ko uyu munsi ari wo wa nyuma wa shoot? Uracaye? Ndanyura hano ngende mfate moto. Ntabwo ngenda na pe, ngewe mbabarira, ntabwo ngewe ubushyuhe nazabukira pe, icyumweru ni cyinshi. Okay, nuko mani, nuko mba ndi kubikubwira ku neza ukagira ngo ngende ndimo ndakubeshya. Nakubwiye ngo iyi shoot turi gukora iramara icyumweru n'iminsi 2. Ariko Uyu shoot munsi ni wo iranduta. wa nyuma. Uyu munsi ni wo Ariko wa nyuma. ubundi ibintu muhera ku wa mbere mukageza ku cyumweru, nta nubwo uza saa 4 z'ijoro, saa 5 uhita uryama nk'igitumva nanjye. None Ibi se nyine, ndabirambiwe ejo pe. ejo ntabwo nzaba mara umunsi wose. Uhitamo Guhera njyewe ejo ntabwo cyangwa nzaba mpari. uhitamo ibyo bintu byawe ngo ni shoot. Nyine guhera ejo sinzaba mpari, waretse nkagenda, Mbese mwana? ubwo wambabare aka kamwe Nyine umva, konyine. nanjye ikintu ndi kwihangana nkagenda muri shoot nkataha nimugoroba, ibyo ngibyo birakunda. Guhera ejo hari indi shoot mfite. Wenda ntabwo uri bunsome, turagera byonyine, sibyo? Shanga Mama uyu byawe, urabizi ko ibyo bintu aka kanya ntabwo byakunda, mwana. Man, Waretse nawe nkajya mu ubwo kazi ubona kari ukuntu gukeye. usigaye usa nabi nyine kwa ko nawe ziriya vitamine urazikeneye, ngo nareko tujya kureba. Reba iminota yose iri. Nese urugendo nakwingingiye, ntabwo tuba twagiye twarangije? Reba. Nyine ntabwo Reba tuba amasaha twarangije. ageze urimo Basi urangiza. mbabarira, sibyo? Basi ko ngiye. Waretse nkagenda, mwana? Ntukangire. Waretse nkifatira mu ngaho? Reba man, bazagize umuntu uri kukubona umfungura lisani hano Mbese ku si muhanda. uwanjye hari umuntu ndi kugusaba? Nyine bazagize umuntu ukubona uri kumfungura Mbese hari imyenda, ubwo man, ndi hano ku muhanda, kugutira? si wandekuye, Ntabwo mwana? ndi kugutira, si ibyanjye, tega nirebere. Man, waretse tukagira umuntu, ni ukuri dore uragira gutya mpite mwihorera ugenda, ni ukuri kw'Imana. None sawa, kugira ngo ujye gufata ibyo bintu bisondetse, waretse nkagenda muri Mwese shoot basi nkataha, nkuca mwana? inyuma nibwo uri bwishime? Urumva aribyo ushaka se, kujya kunca inyuma? None zo ko wabyanze. Kukubwira ukanga kunyumva ngo Basi ukumva ngo kangi. Ariko nyagasani, ibaza abantu Ndakozaho bagize rimwe abantu ryonyine. bakubona ukozaho iki se? Tukanyuma. Mwana, nawe uba urimo urakabya. Si ubwo Urimo urakabya. wambabariye? Kwihanganira umunsi umwe, sinzi impamvu biba Ariko bikunaniye. umunsi umwe wari uvuga umunsi umwe, umunsi umwe, umunsi umwe. Ejo bundi ntabwo wari uri kuvuga ngo ku cyumweru, ku cyumweru, none harangiye Waretse si noneho no kumfata ku wa gutyo ku mbere muhanda, hasi. mwana. Waretse kumfata gutyo ku Ubu muhanda? se ngewe ko Reka nsohotse ngende. nisize ukuguru kumwe kugira ngo utancika, njyewe ngende nimeze neza, ubundi nurangiza ugende gutya. Waretse nkajya muri shoot y'abandi, mana? Waretse nkajya muri shoot y'abandi? Ngaho Ibyo nsoma. ushaka byose ntaha ntabwo biri bukunde. Nyine banza unsome, ndahita ndi kugenda. Ibyo ushaka byose nintaha biri bukunde. Ntabwo ubona ko turi ku muhanda? Aho ko ku muhanda ngenda Waretse ndagukodesha. nkifatira moto. Njyewe ndagukodesha ra. Man, waretse kumbera Nyine njyewe ikigeragezo, mwana? ndagukodesha umara. Waretse Njyewe kumbera ndambiwe ikigeragezo no nkafata moto kwinginga. nkigenda? Ndambiwe no kwinginga. Ese urambiwe kwinginga? Se wanditse iyi bag, mwana? Ese utangiye guhangana gutya? Bwakijyana noneho gisa kuriya. Utangiye guhangana gutya nyine, urumva ushaka ihangana, duhangane nyine. Mwese ko Uretse ndekure. Mwana, Reba uko ukuntu njugunye bag. Ngareba hano. Nyine reba ukuntu njugunye Bana bag, uragira ngo njye nawe duhangane? Mwana, wareba. None wongera kunkoraho ndaza kukudira. Ndekura nigende ubu none, nta mikino mfitanye nawe, ndekura mwana. Ese wandekuye, mwana? Reba ukuntu ubu njugunye bag, ubizi neza ko ngiye kuyijyana. Reba ukuntu ibaye. Ndabara gatatu, nutandekura ndagukubitira hano mu muhanda. Wibeshye unkoreho noneho, Cenko, wareka man kugenda. Ndekura. Ese basi ubwo utunota dukeya ntabwo tuba Ndekura man. turangiye? Ndekura nigendere mu byo njyamo, amasaha wantindije arahagije. Ese ndekura mwana si? Ndekura cyangwa ukubitire hano hasi. Wandekuye mwana, urashaka iki mu muhanda? Urimo urashaka iki mu muhanda? Kugira rimwe ryonyine. Urimo urashaka iki mu muhanda mwana? Wanditse nkagenda mwana. Rimwe ryonyine. Undi nta moto iri hano. Wanditse nkagenda man, nkajya kwitegera. Si ureba? Wongere kunjya inyuma. Rekura njye kwitegera moto nigende. Waretse nkifatira moto nkigendera mwana, waretse nkifatira moto nkigendera. Moto tujyane se? Reka nifatire moto nigendere. Ase ndekura man, nifatire moto nigendere. Se man, uyu mukobwa ndamukubitira hano. Njyewe se ndi umukobwa? Wambabariye ukareka kunsaza mu muhanda man. Waranzanye njyewe. Wambabariye ukareka kunsaza mu Waranzanye muhanda njyewe man. ngo Wandetse. Nyine wamvanye iwacu ngo ngire ibishingwe. Cya hano tugende. Uri gushaka kurwana? Cya hano tugende. Nyine Tujye urashaka kurwana? kubaha. Urashaka guhangana? Urashaka guhangana? Reba ukuntu uba umfashe mu muhanda mwana. Ubundi ubu wavuga ko kunyubashye. Reba ukuntu uri kunyanduriza imyenda. Genda nyine usagure. Ndagukubita noneho, ndagukubita noneho, ndagukubita mu muhanda. Reba ukuntu uri kunyanduriza imyenda. Ubundi wavuga ko uri Nyine kunyuba. genda usagutse none. Uri kunyuba. Genda nyine. Wambuye imbere nk'igendera. Reba agasuzuguro uba uri kunsuzugura. Urampa ku ntebe siyanaguma. Njya kumpa ibyo wanzaniye. Ntabwo wanzaniye guteka, n'iwacu twarateka. None se uzateka ibiki? Uzateka ibyo utabonye ninajya mu kazi? Waretse Nta mwigira mu kibazo. kazi k'abantu. Komeza kunyenza, ndakubita. Ariko se wambabariye wa mugore, wanditse nkigendera, ariko se? No nshaka turwane bibi imbarutso nayo njye iwacu. Yewe, ushaka kurwana? Okay. Ase chéri, ubu ngubu Umva nyine. Aho kugira ngo ndwanire nawe mu muhanda. Urabyemeye? Tugende kamwe. Kamwe. Tujye kamwe, uhita undeka nigendere. Ako nyine songera kunsondeka. Si kamwe tuvugana? Ngaha tugende. Kamwe, uhita undeka nigendere. Bakanguka. Neza wanjyanye neza. Jya mu Ugira ngo mugongo. ubikore na.